Yukeshi, Yukepao, let's go, let's get it. Kigali, Chirigute, Dizereko, Bubezedeza, Jedis Kwa, MCP, Nibisanske, Performer KWP 250, and this is a Performer KWP 250, Nibisanske. So, right now, we are going to make what we got do, what we did the best, man. Tujye gukora ibintu birenze mu byo dushoboye gukora, so tujye gukora ibintu dusanzwe dukora byiza cyane kurusha ibindi, byitwa reaction. Njye nitwa MCP cyangwa se MC Performer, and today on my table I got my boy Zio Trap in a building, I got the Street God in a building, I got Calf Music in a building, I got Green Fetty Music in a building, I got Kenya Trap in the building, I got Kenya Rwanda album in the building, it's out. Nema mvuri kuyibona muri this frame kugira ngo ubashe kuba wajyaho, and then make search on YouTube, or make search on Spotify, make search on Afrotrap, make search on everywhere. You can go there and stream what we call Kenya Rwanda album, Kenya Trap. She all the way coming from Dr. Nganji, Queen Fetty Music, alongside Calf Music. The truck did kwa Guama Kombe. Let's go, let's get it. Let's start out the sea. And nakoze review reaction ye ndirimbo iri out, ushobora kujya kuri YouTube kayireba, yamaze isaha yose. So uyu munsi ngiye kwitaho, turi kwita ku ishusho cyane kuko audio twayivuzeho, na ibyo twavuze ni ibyo ntarubwo nabihindura. Icyo nabonyemo ni kimwe, nuko the goat yaranyemeje. Let's go, let's get it. Green Fetty Music. Yeah, I see my boy. This guy bamwita gutera. Akunda gukora akunda gukora ibiboro by'amasporo cyane. Ubanza ni umutatu designer hari, I think. I see my boy Chaka Fella. Yeah. The one unknown. This is the first rapper that I really like, and I really appreciate mu mwaka wa 2024. Kuva mwaka watangira, this guy niwe muraperi wankomye cyane kurusha abandi, yitwa Chaka Fella. Yes sir. And kimwe mu bintu bya mbere nakunze muri iyi video nuko ni video ya Kinyarwanda ku buryo bwari bwo bwose. Uburyo bwose wabishakamo ni video ya Kinyarwanda. Yeah. Kenya Trap shime. Ah! Dore kide kitwe kifungo rero. Wa pwekes. Cyaze do de. Aga yi hederi. Yede raje kula jiringa. Goat. Ban. Kukijyanye n'umwifungo costume design wi video yitwa nde? Kamanze murebe. Costume design yitwa gutse, imaze amasata tu imaje kurebwa n'abantu basaga 600,000. So I think this video nko mu gihe cy'ukweshora kuzaragize nk'ibihumbi nk'ijana gutyo. So Kinyarwanda album produced by Dr. Nganji, featured the Zio Trap on his tape. Truck is Guamba Kombe, ushobora kuyumva unyuze hariya na hariya. Song produced by Dr. Nganji, video director PDG, coloring boy Commando, stylish Calf Store. Ah! No! Calf Store, man! Yeah, that's my home, fam! Calf Store! Yeah, Calf Store nta kintu beruka kuma ariko. Yeah, mbere najyaga mbagurira imyenda ariko ntago meruka kugira imyenda. So Are we go there? I will check on inza kubona balance inza gura imyenda inza gura yakantu. Gutubare bona mwe tugira. Let's go. Yeah, PDG Chaka Fella, I see my boy too. Bamwita bwira umajago. Let's get it. So chaka. I don't know. Bari kimwe bintu byabirira kuzera ukuntu bino biniga byagaragaraga nk'ibishumba bya kera cyangwa bya papa. Yugiye muri za mutara be bifite inga nyinshi cyane, bifite amafilm menshi cyane byataye. Igituma bandirimba banyangira ko mbarusha kurimba. Batari cyo kwiringa, stories z'uburyo ni fo kumukimba. Umva igituma bandirimba banyangira yuko mbarusha kurimba, ngitari cyo kwihiringa. Umva uburyo twifo kumukimba. So this video kartiri irimo ni kaca ya Kinyarwanda, ni baba papa ba kera nyine ba Rwamagombe, iyo ngiyo nyine baba bantu bo mu muco nyine. Lie ndashimye bakina ku mibyimba batera ponyoto bagira amazinda. Let's go. Ati narakenye siniba ubwo ndeze umusozi batikira hinda. That's the street god fam. Iyo ukosheje intoki zirashya
Like ntago njewe wanyataka yishatse ibintu byo kurwana nanjye urahasigara. That's it. Game queen dukugurika insha. I'm the control of this game. Ndagenda ndayihindula. When I switch, they go switch. When I go in Afrobeat, they go Afrobeat. When I go in a drill, they go drill. When I go in like old school, they go old school. When I go this, like the way I go, that's the way they go. That's it. Urakaya wa. Wow, boy, guys. Lie. Eh, Ben, basaku yagiye guhinga. Basaku si ugufi ibintu byo guhinga arabyumva. Ah! Ben. Basaku yahinze ryari. Oya, ibi ni ibisogororo by'inka. Eh, ari mu ifumbire ry'inka. Eh. No, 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 muhinzire, muhinzi wambaye icyago gasi. No! Dore muhinzi wambaye drip. Ntabwo bibona, muhinzi wambara gutya. Yaaa, arimo, bushya nabyo babyita guhingara. Arimo arakusanya amasogororo y'inka, yambaye rinete. Ntabwo bibaho, bro. Ntabwo bibaho. Eh, kuguzana amasogororo na rinete se. Muhinzi wambaye drip. Yes, momu shira nago siya wa mofu. That's beautiful. Ah, dore wabura nonj. No! No! Yes, bro, nigga. Bro, uyu murana nago wakuvukurura mukunze Browski. Bye. This guy na mukunze cyane byatari kura ko ari kuburimbe mu mukino sindimo. Eh, ari ukuntu umuntu atwara ibintu ugira ukabona like nibyo bye kabisa uyu murara kabisa nge igihe umuntu wose nawe yo muri rovido ari wacu ni this guy ni umugome cyane yararakaye ntabwo wazi umukinira muwo mukina sindimo. Yeah, yeah, ayo ma radio stations avugaga kina hip hop mu bana kina cyangwa se muri hip hop akina zio trap na go arimo rescore skiri. Yes sir, ubuse nyoko bukumuzanyemo gute ba. Yeah, ase buriya kakaboro nyoko bukagutubgabijemo mubo mukina sindimo like wabije wabisanisha gute nyoko bukwe nyoko bukwe nyoko bukwe abari umugabo. No, nyoko bukwe nyoko bukwe umugabo. No, no, no. Nyoko bukwe aba ari mama w'umugore wawe. Nyoko bukwe gutubgabijemo. Okay, when you like I don't ahagaho kabisa heads up. Let's go. Yokise minturi birindiro. Nyamirambo nitwije. No, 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 no. Hano, hano abavuze ngo Remy Sara. Yo wibeshye gukaya wakinye dirisha so ntakabuza like nibyo kuvanga birakaye byo gukaya nago bigezweho like. Ubu mukina sindimo yo kwebuka gutubgabijemo tuganiri ukamvamo yo kwise minturi birindiro. Like iyo tuganiri ugashaka ibintu byo kujya kubibwira nyoko bukwe. Eh, like history twagariye ugashaka kujya kuzibwira nyoko bukwe. Eh, nyine ukamvamo like ukajya gutoka imana niba nkubwiye ibintu ukajya kubibwira undi muntu cyangwa like plan zanjye ukajya kuzivuga ahantu iyo bwije mindura ibi nwa ugiye ntago ndara mu rugo ndari wawe nkagira ibintu nikorera. Nyamirambo nitwigeze umuco gusa ko cyangwa duhora ku mico. And why ntago twigeze umuco like nwa ngi nyamirambo ntago uzasanga y'abantu bafite umuco like ntago uzaza nyine ngo tubwire ngo njyewe ngo ndo umusaza ngo wa bwegeza abantu bose barangana ariko ku cyangwa umusaza umwana umukeje bose bababari wa bwekes baba bafunzeho bose bafite drips ite yubwo ba nyamirambo nitwigeze umucyo ariko kucyangwe duhora ko bicyo reskiri kuri street amigo. Man, kindi kintu nakunze izi nka ni nziza kabisa wala ariko I think zinka nizo muri Kigali bari kujya gushaka nk'inka zo mu mutara byari ko byiza kurusha kuri street amigo ni figo ku muhanda nshuti twigirira niza vigo nyine Tony so gege forode ziririko. Iyo winjiye gang fraude ziririgo ntabwo wasanga ibintu bitemewe man. Narya yanjye turatira tigo. Iyo wibeshye ukarya yanjye duhita dutira tigo. Eh, nushaka kumenya icyo gutira tigo bisobanura. Like gutira tigo ni ukuguza. Wowe yuriya yanjye la.
zitadutira tiko ndabite opwe ge kimesa niya fuye kubiryo bitanemewe minduri nyigo kidina pinga tugurisha impyiko bitanemewe minduri nyigo iyo kidapinze tuhita tujya impyiko no guhita tuzijyana ku isoko ndwa ngo wowe nyikora ibintu gashaka ibintu byo kubipinga like mita nkukura minuza reskilling ahita njya kugucuruza umufana yariye gumino amufana wari umufana yariye gumino nta mufana wafanye this guy cyaga se nta muntu wamenye uteze kuzanyanga kubera ko ngiye we like always I deliver good thing like fit ibintu byiza ibyo bintu byiza wankunde niba narakoze ikintu kumva kirarenze ubwo byararangiye nyine nuteze kuzumva undi muntu ndenze reskilling mboneka rimwe nk'indobo ya nido turasa ku ndimboneka rimwe nk'indobo ya nido ntago wapfa kumbona ahantu hose like reba kugira ngo ubone nido uburyo bikugora so that's zio so kugira ngo ubone zio biragusaba nyine like ni mu ma supermarché imboneka rimwe nk'indobo ya nido fe turashaka umuturu tasiro umudugudu ntazwi uwo ntugira isibo reskiri like turashaka umuturu tasiro like nuwe muti like ntago waba n'umuti w'amazi wa rutasiro wabo nyine imboneka rimwe nk'indobo ya nido ntago nyine mwebwe murimo murashaka umuturu tasiro kandi ntago muzapfa kuwubona so that's why umugasozi ntazwi ngo niba wowe tuyiwanye mukaba mutumva ziyo cyangwa mukaba mutamuzi umenye ko like abantu batye kuri uwo musozi wose ntago babarwa ntasi bibamo reskiri jewe nataye umuheha mu ruhara ninjiriye game nisize amakara so ukuntu naje na muntu umwe wabisobanura I came from nowhere like mwagiye kubona mubona mbaguyemo kandi noneho naje nasize umuhera mu ruhara nuvuga ngo naje ari ukubavungurira ku bwenge bwanjye n'ibwishi cyane ntushobora kubusogongera ngo uburangize kubera ko like ibi byose ndi kuvuga ndacya delivering I still have many more to deliver to you fam iyo wagafasha harimo abasara that's why kuba narafashe hari abapeti birirwa basaragurika bavuga ubusabusa baza bazana wa upogeze murabaza kurapa twise kurapa bidukiza inzara so that means jewe ntunzwe n'umuziki kubera ko ndarapa nibyo binunze nibyo bima amafaranga every day day by day so wabukoboye wanjye yagarutse wabuye ari wabuye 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 iyo nari we n'umuribwa wiyogeye akurye rakaye umuje nabiyana kwica That's Majagu, Majagule. This guy. I'm going to be done. Justin vibes. Like that. Babuita. Something like that. Is your go on my computer is kidding? Yes, sir. Sir. Sibyo kwize vuba kunywa ifegi. Gwambonye wa muji wanjye. Ah ningaruka zo gutigita inyende so like kuba ubona umuniga taho kubona umuniga yikora like naga ari bya kano kanya ahubwo nukubera ko like yasaliye muri no mihanda yasaze ari gushaka amafaranga everyday ni haso like arabyuka kajya guhiga eja kongera kabyuka kajya guhiga so ntaga ari ibintu yize vuba right kubera ko yakuza higa andagomba gukomeza higa so guhiga no guhiga kandi guhiga biragusaba gutaho reskill Eje ningaruka zo gutigita inyende utakoze nakarye hanyuma susaje nakorere so utakoze nakarye ngo hari umugani uvuga ngo udakora nakarye and then noneho udakora se udakora nawe ntaze nariye se I mean udakora nakarye and then uwariye se uwariye nawe ntazakore se so ibyo ntabwo bishoboka that means that's cop man iyo ni cop kubera ko uvuze ngo udakora nakarye none byavuze se ngo uwariye ntazigera arya nuwariye I mean nuwa nuwa koze wakoze agomba kurya nutari na wagakora I mean nutakoze na uwariye agomba gukora sibyo kandi utariye na wagomba gukora like everybody he or she is supposed to work no matter what waba wakoze waba utakoze waba wabonye waba utabonye you have to work ntabyo kuvuga ngo udakora nakarye uri kubyumva niyo mpamvu yavuze ngo inyamirambo nta muco like and why nta muco ariko duhora ku like twebwe ntabwo tuvuga ngo udakora nakarye like twe turavuga ngo irya ariko nyuma yo kurya uje no gukora film that's it ZEO the zero trauma man the street god eta zibyinire ku rusenge wafutse karapa yavuka nyinenge turacyazira gukora ubwenge story iragaze mu hindure se na shitani twabana i Kigali yatahaga i Rwanda ubu nayo igihari muri hudu turapfa ibihari baze kubunani suki ni mwihari
Yes sir, let's get it. Sibyo twize vuba ku mifeje n'ingaruka zo gutigita inyende. Utakoze nakarye, hanyuma suzabya nakore. Hete zibyinire ku rusenge, wavutse karapa yavukanye inenge. Abaheta babyinira ku rusenge kubera ko wavutse karapa aba yaravukanye inenge. Umuntu ukunda hip hop, umuntu wumva hip hop, umuntu rapa ukora hip hop, aba afite inenge yo kwitwa ngo ni kirara. But this is the cup. That is the cup. Nago tu nago nje ku giti cyanjye nago ndikira. We are calling like everybody that are around the bitch for the people of feeling yanjye. Idakomeye ariko itanoroshye. Uri kubyumva sindikirara nditunze ndikorera zero traps ikirara nditunze arikorera bush ikirara. Everybody. So rero iyo ninje mwagiye gushyira ngo kuri hip hop ngo umuntu ukunze hip hop ngo umuntu ukora hip hop ngo abari ikirara. No. The first thing you have to know is your trap naga smoking. Uri kubyumva even me since smoking. Uri kubyumva even like nakugira nabandi best they never smoke. Like kuba hari abaraperi ba smoking ni kimwe nuko hari nabaririmbyi ba smoking. Uri kubyumva so ntago rero urapa wese ngabago yagize intenge cyangwa nago umuntu wese ukunda hip hop aba yagize intenge yo kuvanga live. Ni cap mwagiye mugafata mugashira mu bantu. Binica isura y'umuraperi. And bizatwara igihe kinini kugira ngo mwimvishe abantu ko gukora hip hop is different from uburara. Let's go. Uracyazira gukora ubwenge story iragaze muhindure se na shitani ko nta muntu wakabaye azira kwikora iyo story iragaze la hashtag iki na shitani yabonye umwanya i Kigali kubera ko yararaga i Rwanda yari imutse fe yatahaga i Rwanda ubune igihari muri hudu turapfa ibihari baze kubunani suji n'imihari muri hudu turapfa ibi kubera icyo abaniga bapfa ba baby fe. Like murapfaba baby kandi nta nisugi gihari. Like muri gupfa busa reskiri. Hejuru ku musozi wa Jari niko naje nitaye kuba hari. Hejuru iyo ngiye ku musozi wa Jari fam niko naje nitaye kuba hari. So naje ndi gukaba nitaye ngo harinde. Ni nitaye ngo hari kanaka. Nitaye ku yayo mazina wowe itakomeye. Njewe naraje ndabafata bose they are under me right now. Can't that's true. That's number one. That's a street god. That's the first rapper in this country. Ba vibes ngizumunyagi atanga vibes ngizumunyagi niyo mpamvu uri kubona nubwo ndi kwinywera ka sprite arika I'm the overdose imihuro nje bihindura pari yageze mu muhuro yitinduka pari nuvuga ngo iyo mwibeshye mu muhuro muri mu nama mu gakinirimbo yaziho tujya kubona ukabona bose bese batosted off yeah umuhuro yitinduka pari that's the god umufana yariye gumino umufana yariye gumino Ipone karimwe nk'indobo ya ndito restaurant turasha kumuturuta siri umutuku tunasono ngira nashyize umuheha mu ruhara ninjire yegeye nisiza amakara yugafasha harimo abasara iyo wakazi harimo abaniga baza bivuga guzwa twize kurapa nibyo byadukijije inzara. That's my favorite starring guys Dazio Rwamakombe. Shout out to you my bro my boy my boy CEO the street god fam. Hey, this guy Arenzi, he knows rap thing. He's the best, man. Yeah, baba, we want to win the big one, Masako. The baddest. Yeah. Let's go, let's get it. Babi tambasa guwa rwa makombe. Yeah, umushu. Ni umushu baya njine wa mbala ninete. Hai. Koko eni wae na umushu. Yesaa, chakafira. Wamuoye, umushu baya ninete. Nura kata una bandana. Let's go, let's get it. Yesaa, chaka. The baddest. So this is Calf Music. Bamwita Chakafela, bamwita Zeotrop, bamwita Bwiru Majago. Yes sir, yitwa PDG. That's the director. Shout out to you my brother. Yeah. Shala. Zio Rwamakombe. Resco Breskiri ni performer wa Rwamakombe, ni wowe wa Rwamakombe, ni kanaka Rwamakombe, ni everybody wa Rwamakombe. Means ni njewe wahozeho. You know? Ni njewe wahozeho. Like kubumenye today that no means like I came before you know me and nahozeho. Like ntago hanga abantu babonye ngo reaction go platform go ashe kubu ntago yaje yahozeho bro. He was always there but you didn't know. And if you got the gift of knowing me today, no worry, I got no worries. Let's go. Could be the part. Like you did not know.
Yeah, warakoze kuna waza niga. Kadi bimenyere yenda kunera. Kukonja sini sensi be. Sensi be yo niga wapwe kese. Me score is giri ya. So I'm out nitko MCP. This is a platform kena group P250. And I was reacting to Rwamakombe. CEO ni truck igaragara kuri album ya Dr. Nganji yitwa Kinyarwanda. So that's album it out. It's going indirimbo icumi zose ni indirimbo gakondo. Kimwe mu bintu wamenya kuri indirimbo nuko imaze imyaka 70 ibayeho, and this is a sampling yayo bayishize mu buryo bwa Kenya trap version, and the street god turned up in this the vibe, and then arayihindura ayigira something like this, arayismashinga ayiha umugisha, nanjye nyikoraho reaction niha undi mugisha, nawe ureba iyi reaction. So shout out to everybody who contributed to this shit.